fake news irashoboka mu nyandiko ikanashoboka muri info false itariyo urumva ya imwe igakoresha Twitter cyangwa se izi nyandiko document zanditse indi igakoresha kunyanyagiza igikuru mu baturage ugatuna banahurira hamwe bakigaragambye kuko ntagatoje afu kwigaragambya gusa badafite freelance buri abantu bo mu butasi ntago baboroshye cyangwa se bakora muri bene buryo bashobora gukereya akavuye ahantu kandi gakerewe n'abantu babiri bashobora no kwirwana mukaba joininga bikaba ibintu bigize gute ibintu nk'ibyo ngibyo ndimo gushaka guca kubyerekereza kuri Kongo kugira kubera iki kugira ngo kubakiri batoya no nibyo gitabaye kera bajye banumva ko intambara ziri hagati y'u Rwanda na Kongo naza amagambo nibi byose bikorwa kukeka ko ari Kongo yababikoze bifite ishingiro mbisanisha ariko cya kabiri ko ubona ko n'imijugujugu y'ububano itaragiye iba shasha atari ibya none. Muraho, waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje. Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 5046. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab, vodka ya Moab, Moab Mirano y'inaji itera imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi nyarubuga mu kwenga agasembuye, tukabigezwaho na New Hope wari nayituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwanda Majye no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0787 31 74 22. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi? New Travel ni igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cyabona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House muri etaje ya gatatu cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0783 35 38. Urambe muri siporo itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda. Ba umwe muri bo 40bet, tsindira amamiliyoni aka kanya. Nibihe byiza kuri mwe tubana umunsi ku wundi, mwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro tubagezaho ku burenzira ku bukeye. Ni umuryango TV gihore twa Jean Meshimimana, ni kumwe na Marshal tugiye kuganira kuri uyu munsi. Marshal akomeye, uri amahoro? Nda amahoro, meze neza. Ntacyo ushinje Imana? Akada. Uriya ngo awishakaho iki ngo no kuba umeze neza byuzuye ngo habari ikindi kintu ubura? Ngo iyo umeze neza neza ngo habari ikindi kintu ubura? Ubura kutamera neza nyine. Yego. So ni amakuru tugiye kuganira bya kanya, ni update n'undi nkuko nabwiye ni ku muryango timu rusange. Hari itangazo rimaze akanya gato risohotse by'umwihariko byavugaga ko ryasohowe na Leta y'u Rwanda ariko riza kuza kunyomozwa n'ubundi n'umuvugizi wa Leta y'u Rwanda, guverinoma y'u Rwanda, ni Yolanda Macron. Ni itangazo ryari rikuyemo ibintu byinshi bigiye bitandukanye tuzibuze kuza kuganiraho n'ubundi muri iki kiganiro cyacu. Tuzibuze kuza kuganira n'ubundi twibaza iherezo rya M23 ndetse na Leta ya Kongo, by'umwihariko ni nyuma yaho M23 yemeye kuba yarekura bimwe mu bice ifite cyane cyane nk'icya Kibumba. Ndategeza ko ari n'ibintu byagiye bigaragara ko byakoranywe umutima mwiza ku mavide agiye agaragara nkawe uri ngoma asobanurira abajenerali bagiye batandukanye, yishimye, aseka, agira byinshi agaragazamo. Tubize kuza kuganiraho ndetse tunibaze no ku iherezo ry'amakimbirane by'umwihariko
harimo ni ivangura rikorerwa bavuga ikinyarwanda muri leta ya Kongo muri rusange amerezo yabo na yake biri kuri byose mashano nyera kwakira none ku muryango TV urakoze cyane rwose itangazo bari bonye riza no kuza kunyomozwa na guverinoma y'u Rwanda muri rusange ari byo bikuyemo cyane byanatumye wenda bamwe bagira dute kuri bo bibaza iby'iryo tangazo bari baza no kubije bitandukanye bagiye bavugaho bya convention center imerere yabo bari baza kukuba hari havuzwe ko hari inkunga ikomeye leta y'u Rwanda yari yateye Moise Katumbi by'umwihariko mu matora yo kwiyamamariza kuba perezida wa Kongo bagabije ko yahirika ubutegetsi bwa Tshisekedi iryo tangazo first of all ukiribona wari bonye gute mu mbore yo musisenguzi ubundi rino tangazo icyo wita itangazo ni yellow paper ni urupapuro nyine rw'umuhondo rujya gusa na ziriya ziranzandiko zikoreshwa na leta y'u Rwanda yisohora amatangazo cyane cyane presidence na primature yego no kuvuga ukuru by'umukuru w'igihugu ndetse na nibiro bya ministre w'intebe yego gitangazo ryatangiye risirikira ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane zo muri Congo ariko birangira rigejejwe no ku Rwanda yego rigejejwe no ku social media yo mu Rwanda yego gusa urebye ukuntu iryo tangazo ryanditse tutarajya muri content yaryo ko cyabaga rimeze yego nubundi hari ukone ikintu cyane ko kabona ko nyine kiri bizarre yego nk'ahantu gutangira ama paragraphe ugasanga bitangijwe inyuguti ntoya yego nyine ukabona ryanditswe mu buryo budasobanutse ku buryo ariko buriya simfe ngo nuko na madame Yolande Makoro yari inyomoje akavuga ngo this is rubbish please disregard avuga nyine ngo ibishyira rwose no mwanda urimo gusirikira urumva ati nyamuneka nimugiha gaciro ubona ko abantu ntabwo batekereza kumwe birumvikana mu muri diversity yuko twese tubayeho ariko nanone n'impamvu twitwa n'abasesenguzi niko mutwita ntabwo buri wese byagira hari modoka asoma yihuta ese ari mu bukwe urumva yego donc ari asanurangaye ariko ntiyabyitayeho ashobora kubiha agaciro yego icyo ni kimwe cya kabiri hari n'umuntu udafite ubwo busesenguzi buhagije ngo hari abantu kwisi bafata ibintu uko babonye ibintu ntibabisesengure nyine yego nicyo navugaga mu kanya n'umuntu twita busesenguzi gusobanurira abantu imvo n'imvano y'ibyo ngibyo ngibyo so tutarajya rero kuri content y'iri tangazo madame Yolande Makoro umuvugizi wa leta y'u Rwanda yise ngo ni fake news urumva yego sivuga ngo kubibyita gucyo bwari iryo tangazo ni fake news kuko ndabona kuri no kuri Twitter handle ya madame Yolande Makoro hari iryo tangazo ririho yego birumvikana ko ryahawe agaciro n'uburemere yego cyane iyo kuba simvuga ngo agaciro nakarimo ariko icyo kintu government bagifashe n'ikintu nyine kiremereye cyo kubwira rubanda ngo nimwite kuri icyo kintu dore n'umwanda uzenguruka ibintu nk'ibyo ngibyo ubundi iri tangazo iki kinyoma cyangwa se ino fake news ino yarimo gusirikira ngo twemo tubivuga yego isa nkaho ya ifite indi yayibanjirije yego kuko iyo urebye muri content y'iri tangazo ubona amahantu handitse yuko ngo leta y'u Rwanda yicuza kandi bakoresha ama regret yego yuko yicuza mbega ngo ko yatabwe mu nama nibyo yari yumvikanye n'abantu bamwe na bamwe mu kiswe Kigali Convention yego iri tangazo iki kinyoma cyasirikiraga reka kikaza kikanavuga yuko n'u Rwanda ngo rwishimira kuba Moise Katumbi yaratangaje ko aziyamamariza kuba perezida ngo kugira ngo akureho ngo igitugu ngo dictatorship ngiri muri Kongo yego uribuka hashize imyaka itambutse ndumva nirarenga 10 n'ingahe nubundi urugero nko ku mujyi wa Goma habaye imyigaragambyo yabikaga perezida w'u Rwanda yego abaturage birabona bajya muri Goma ariko batwika amapine bagira gute bajya barasakuza we sinakubwira ndetse ndibuka neza munsi aba bantu bavuga eh perezida ntakiri w'u Rwanda bla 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 n'iki n'iki byose kuri Goma nibo byibuka neza kuri uwo mugoroba kandi bijya gusa naho hari mu minsi mikuru nabwo ijya kumera gutya abantu bazashakishe bashobora kubona ayo matariki kuko byaranditswe
munsi ya yo gusoza umwaka ariko aho simbatinda kuko je pas vérifier ça yego nuko uwo mugoroba ari bwo president wa republika yahise ajya mu gitaramo cyo muri Miricoline cyagakondo yego urumva hariho igitaramo na gahunda y'umukuru w'igihugu kujya kureba kukizi kuko kureba icyo gitaramo cy'abantu bagakondo bari bamasamba bacurangiragamo sinibuka neza kandi nduva ari bashobora kuba aribo abandi bari mu bihuha ariko umukuru w'igihugu ari mu zindi gahunda ze yateguye yego kuki ushaka guhuza ibi bintu ngiye mbona bisanisha n'ibintu bikorwa n'ubutasi bwa Kongo kubera inyungu za leadership za z'ubuyobozi bwa Kongo ni uburyo wabagiribyo bagamije kuyobya mu burari sasa nkazana ugurugero nko kwerekana ko fake news irashoboka mu nyandiko ikanashoboka muri info force itari yo urumva ya imwiga koresha Twitter cyangwa se izi nyandiko document zanditse indi gakoresha kunyanyagiza igikuru mu baturage ugatuna banahurira hamwe bakigaragambye kuko ntagatoje afu kwigaragambye gusa badafite freelance buri abantu mu butasi ntago baboroshye cyangwa se bakora muri bene buryo bashobora gukereya kavuye ahantu kandi gakerewe n'abantu babiri bashobora no kwirwana mukaba joininga bikaba ibintu bigize gute ibintu nk'ibyo ngibyo ndimo gushaka guca kubyerekereza kuri Kongo kugira kubera iki kugira ngo kubakiri batoya n'ibyo gitabaye kera baje banumva ko intambara ziri hagati y'u Rwanda na Kongo naza amagambo nibi byose bikorwa kukeka kari Kongo yababikoze bifite ishingiro mbisanisha aka cyakabiri ko ubona ko nimijugujugu y'ububano itaragiye iba shasha atari bya none hari uwambaza ati niba atari bya none ubundi tubyungukiramo iki ariko byose bikorwa bifite gahunda ibaze nko kugira ngo ufate itangazo nk'iringiri ushyiremo Moise Katumbi yego bigaragara ko Moise Katumbi ashobora kuba ateye icyugazi Tshisekedi bityo inzego z'ubutasi bwa Kongo zikabikoresha mu izina ry'u Rwanda urimo kubona yego ariko bigamije nawe kumutobera yego biranazana isura neza neza y'ikibazo gikunze kuvuga ko muri Kongo no one knows ushobora gusanga n'ikibazo gihari televi abantu biri gwavuga ngo byamo 23 n'iki byose ahubwo byose bishobora kuba bikorwa muri papasi y'amatora azaba muri umwaka utaha wa 2023 yego kuko nta kuntu wumva ukatumba ita bagrise bakamugrisamo urumva bakamucengezamo nicyo rero muri iyo fake news urabonamo ko ngo Rwanda ngo rukongera turetinga kuri Moise Katumbi ngo wagaragaje kazi yamamaza muri president mu matora ya president mwaka utaha muri Kongo byumvikana ngo kuri Kongo na washidikanya yego kuko harimo iyo ishu ya Kongo ni ibara ya Moise Katumbi iri underlined iri surinye ubwo provenance iyo fake news naho ntabwo ajya kwishakira handi kuko muri ari Bugande yabo yafite iyo sura urumva ari Tanzania ari niyo mbere mu gihugu ntabwo igihugu kiba kibuze ishu nyinshi ushaka kubeshya no kuyobya abaturage yahera aho kuvuga iki kintu kiri 56 yego sibyo ahako ko abone ushaka ikintu kiri 56 ubusesenguzi bwanje ikindi rero nakubwiraga sof y'icyo kintu cyo kuvanga u Rwanda rushyigikiye Katumbi muri iyo fake news abantu bakwiye no kutitaho nkuko madame Irondo Mikora abivuga n'igihuha Kongo yari yarubakiyeho kuko nyine habaye indi document yabanjirije ingi ariko itarakwirakwiye nk'iyi ngiyi yego niyo bandagira mu gihugu kitatesheje agaciro yego niyo ngira ngo dusubare ho gatoya niyo yiswe nyine Kigali convention yanavuzwemo ahangaha havugwagamo abagabo wo mu Faransa bitwa Gerard Larcher nundi w'umunyamerika ita senateri Richard G. Darabin urumva yego ni fake news iyo yari yarasinywe ku itariki 19 z'ukwa gatatu 2022 iyo kopi yari iteye ubwoba ni kopi yari iteye ubwoba yavugaga ukuntu ngo uko abantu bari mu 23 kuriya ngo no buryo kugira ngo bazashyire ubutegetsi bwihariye hari muri kariya gace Amerika n'u Bufaransa n'u Rwanda na Uganda kuko biganye n'imikoro ya perezida w'u Rwanda na Uganda yego nabo abasenateri bombo ko ari babiri berekana ko ngo ari umugambi bafite wo gukomeza gukura muri Kongo ibihacukurwa bifashije mu Ventura yego so ukabona ko rero uko batangira fake news bavugaga bati kuba leta ya Kongo yarahaye imbunda zo kuzarasiyo mu Ventura bo ntago icyo bagishyizemo ariko niho baganishaga kandi MONUSCO kongererwa igihe ntibyari mu byo twumvikanye kandi bije yibangamira ya deal ya gahunda kugira ngo iki
kugira ngo nyine muri Kongo bakomeze berekane yuko muri Kongo hari deal yo gutwara ubutaka bwabo yego sibyo kugira ngo bacumure ngo kuri M23 kuko muri cyo kirimise Kigali convention ryo inarimo n'izina bakomeze bagaragaza M23 nta mpamvu ifite ahubwo ari manipulé yego ari igikoresho kibindi bihugu n'izindi nyungu bitesha agaciro ireme shingiro ry'ibyo bavuga kirwanira barwanira ariko nk'umusesengu zinagarukira aho ngaho guti kubereke genda abanama ibintu bibiri yego burya twegwe mu itangaza makuru nubwo n'umusesengu n'umunyamakuru buri gihuha n'igihuha n'amakuru n'amakuru yego guti kubereke tuvuga nk'ino fake news katumbe nayibona ashobora guhita azamura ikiganza akavuga ati wa bano bantu barantinye bamfiteho ikibazo yego no kuba muri bari aba bavuga ko baziyamamaza muri Kongo eventually barimo ba fire n'abandi bose bishoboka ko abo bakongomani bacura ibintu nk'ibi ngibi bagaragaza ko uwazashobora kuzahura umubano muri aka karere including u Rwanda na Kongo muri opinion generale yabo bacura ibi ngibi yaba ari butasi niba ari iki babona ko Katumba ashobora kuzaza bangamiye imigambi yo guhora bashondana n'ibihugu baturanye kuko ushobora gusanga Martin Fayulu n'ubundi asanga imvugo zo kuvuga yeye mu Rwanda n'u Rwanda yego ugasanga nabandi bamwegereye bafite ibyo ngibyo none nacitseke duyongereyeho ukabona kandi wabikujije cyane muri iyi minsi yego so ni kiyasi cyo kuvuga ngo rero u Rwanda n'ubundi matora ya Kongo ruzakomeza rubiturufu ry'uruhande Katumba ashobora kuvuga ati ninjyaho bizagenda gutyo ko kuri point de vue ku kibazo Kongo ifite uyu munsi avuga ko idafite igisirikare kiri ku murongo cyo gufata souveraineté nationale en charge ya Kongo kugira ngo gikemure ibibazo we niko abisobanura ariko ntago ubona ka prononce cyane ibintu byo gushotorana bya ntagara aggressive ku bihugu aho kurinda ibihugu byo bw'igisirikare n'inshingano za buri gisirikare cyane ariko noneho ni cyase cyuko kiseke ndavuga ati namajwi nakajwi yari kuzabona tubanze tumuteranye tuvuge ko ari muri convenance n'u Rwanda nawe azaba igikoresho cy'u Rwanda tubishire mu ki muri fake news tuyikwirakwiza nibyo nakubwiraga niba nk'ubu tubisesengura u Rwanda ukarwa bivugurura n'uzo ugiye kaka bakongomani bose bari burare babimenye niba buri tsinda rya bari bubyakire gutyo bati Katumbi nawe bujya kumburi muri burambanye ariko icyo gicango cyangurubye iki kize kirazana iki mu bitekerezo rusange by'abantu nuko koko nk'uko bivugwa abantu bazasukumbure barebe neza wasanga izina Rwanda urumva ari igikoresho cy'abategetsi bo muri Kongo kugira ngo bazatorwe kijye amatora yego aha ngaha bita bibikwereka neza ntabwo itangazo ryiyanditse yego bifite inzego za rikoze rirari manipira rirahindurisha kuri Europe pa ribeshya u Rwanda na president na ministri ntebe gutyo bigaragara ko u Rwanda na Ferizi reba no Rwanda ni turufu muri Kongo bakavuga bati rero niba kwega twara gwishyize mu mutwe none tukazayikoresha hato Katumbi atazayikoresha dinifaso i contraire mu buryo bunyuranye n'ubwo tubikoresha akaba wenda yavuga ati ariko nubwo abantu mushombara n'ibigo dutura muturanye dukwiye ni yamamaza zaramaza umuco wo gushaka amahoro nabo twita abanze yego ntakazabonera amajwi none ugasanga iyo turufu ni wifite gusa ni wifite nabi zamuzana ntawe bayirwanira bakavuga ahubwo reka nawe tumukurure tumukwege mu rwego rwo kubyikuraho ngo hatazagira n'andi majwi nawe yabura azajye mu murongo nk'uwacu anso ki concernera u Rwanda yego so rero nicyo navuga ariko kuvuga ngo u Rwanda ufite umugambi na Amerika n'u Faransa bwo kugira gute byo kuzigarura gace ka Kongo ntago byaba ari byo ibi rero nkubwira abana byurireho cyane bakurikije baba bagende nanone mu minsi ishize uko kino gihuha cyazaga kivuga cyo muri mu kwa gatandatu kiba cyabanjijwe n'iki bazaga banabisanisha n'amakuru yari yatangajwe n'ikinyamakuru bita Africa Intelligence cyavuga ku ruzinduko rw'umujenerali wo mu Bufaransa ukuriye ubutasi bw'ingabo z'u Bufaransa ibyo bita Direction de Renseignement Militaire babyita DRM bita General Jacques Langrand de Montegros ngo wari gusura u Rwanda mu mpera z'ukwezi gushize ariko ubwo ruzinduko rwe ntabwo rwagiye mu itangazamakuru niba yaraje ataraje abari mu nzego z'ubutasi ntibamenye ibyabo so bakabihuza batubiriya rero uwo mujenerali aje kurangiza yadira senateri byagira gutya abakongomani bavuga byinshi icyo ni se amakuru rero icyo ni se amakuru aturuka mu bihuha
si ukuri kw'ibihuha ahubwo ni ukugerageza gusesengura abantu bagasanisha igihuha nicyo batekereza ko cyaba kigamije yego kuki katumbi muri fake news nuko babona iturufu yabo yamaze kurya ya rwandophobia yego kwiko mu Rwanda bikababona ibivuze abantu bakugira inyuma muri Kongo sibyo yego ako kavuga ati na katumba zayizemo atakaza majwi eh atakaza majwi cyangwa atakaza majwi yabari kuzamukurikira ko we ari umupacifist yego ku kibazo cy'u Rwanda ndetse ko na Tshisekedi mu minsi yashize uruzinduko rutse gukora aganira n'abagufunira bya batandukanye yasabye abaturage kumutora kugira ngo basane igihugu cyabo cyangiritse cyanangijwe cyane ndegereza ko kubihuza muri ubu buryo ntago waba ugiye kure y'ukuri kuba ari gusaba amajwi no gutorwa noneho akaba akomeje kugaragaza ikibazo cye kimwe mu bibazo afite ku Rwanda n'uri akakerekereza umukandida bahanganye mu matora eh cyane no kuvuga ngo agapira ku Rwanda ejo bundi hari inzandiko baherutse gukora muri ko no ntabwo ari inzandiko hari ubusabe ikintu kimeze nka recommendation leta Tshisekedi yasabye abavuga ikinyarwanda muri Kongo wo mu bwoko bw'abatutsi batari ku ruhande no mu duce M23 control kudenonsa cyangwa se kwiyama M23 n'u Rwanda ngo batabikora bakaba bagaragaje ko na ifatanyije muri make mu bwo bari involved muri we eh cyane ko yanabageze gutumira mu message z'abakoresha inama ariko nta cyatangajwe kijye bavugiyemo nta raporo yakozwe cyangwa declaration y'ibyo bakuyemo gusa yarabatumije bumva kinsha za bahari mu cyembe 22 de control barahari hahe nabamwumva sibyo yego kandi muri diri ya Kongo abona amafaranga nuwa n'utamwumva amafaranga akabyumva cyangwa se ashobora no kutamwumva gutyo kubera ubitekerezo byo ko aho bigana ariko rwandophobia ni kwiko mu Rwanda biri mu iturufu ikomeye biragenda bifata indi sura ku buryo bigaragara yuko wa mugano wavuga yuko bifite orientation igana ku koreshwa mu matora ya Kongo za 2023 ibi ni bigenda bibyemeza ndetse umuntu akaba anavuga ati nibindi bizaza na bado niko baswere bavuga yego no fake news urabona kuba ikintu nk'iki kisirikira ku WhatsApp ari ku rwego rwa guverinoma rukakinyomoza biri mu bintu umuntu atabura gushima kuko nicyo cya convention center cyase mu kwa gatatu yubakinyomoza kandi bari barakibonye byari kubasawa bari kuba bakinyomoje n'iki bakakinyomoza batahana ati nimureba iki kiri kurikira cyakindi cyangwa wabisomye akavuga ati babandi bamenyereye kubeshya kuko babeshya cyakindi kuko beshye n'iki ngiki ni byiza inzego zishuri zizimoza ibintu byose nta kintu gitoya washobora kuvuga utaka nakantu karimo gusirikira ariko iyo leta eh iyo leta bihaye imbaraga nk'urugero n'abasesenguzi tubonaho duhera uko leta itabivuze ngo ibinyomoza ntabwo twabyihorera bikagenda ariko umuntu abona nawe umwanya wo kubivugaho ko yabona ko na leta biteye akajisho kugira ngo natwe nk'abanyamakuru dutange umusanzu wacu wo kuvuga ngo sibyo niba leta bivuze rimwe nako twikorera ku giti cyacu tubisubiremo duhusangire duhurize dusengere umugozi umwe nk'abene igihugu ariko gusa ubu nuko abantu batuye hano nk'ikigali icyakugeza nko mu nkengero za Kongo ku bantu buva radio ari avugira muri Kongo ubu bintu babatangaza babirenze batangaza n'ibitari ibingibi igihugu baragitwaye yeye hari gihe bazamera nka babantu wa muntu wajya kuvuga ngo ngimpyisiramuri yego akazisanga koko ngo yanamuri abantu batikandi niko ko mutabara yego akabura no mutabara ariko ibyo ntagarigiye ubigena kubaza tukareba nyine nitangaza mu kureba rikaba amaso kuko hagize nk'umuntu ubisharinga akabyandika akagira gute cyangwa akabikoramo inkuru urumva hari abantu badashishoza yanabizira kuko nawe urimo gukwirakwiza ibihuha wakabaye ubyamagara nk'uko turimo kubikora hano ku Muryango TV yego so nuko ni itangazo rya sirikiriye gusa n'umwanda ibikubiyemo nihagire umunyarwanda n'undi wese ubiha agaciro kubera ko ni inyandiko mimbano muri rusange reka dusenge nk'abava mu Rwanda gatoya twigire ku cyiciro cya kabiri cyo kwibaza ibibazo biri hagati ya leta ya Kongo ndetse na M23 bizakemuka gute ni namwe nziza yo kuba bikemutse ku munsi w'ejo kuba baratanze kamwe mu bice bigaruriye ese ko Tshisekedi bivuga ko yagiyeho kimwe mu bibazo agomba gukemura bya mbere ari ikibazo cya M23 ndetse na n'indi mitwe igiye itandukanye iri mu mashyamba ya Kongo aho kugira ngo yabone uko imaze kwiyongera amerekezo yabyo n'ayahe kuri wowe mu mbone zawe nk'umusesenguzi by'umwihariko cyane cyane ku kibazo cya leta ya Kongo ndetse n'umutwe wa 23 mashari ubundi gihe cyo navuga burya abanyarwanda abakurambere bacu bagiye bakoresha imigani n'ubuvanganzo butandukanye yego
hari umugani baciye ngo akihambiriye ku muhoro gasiga kawu kawuciye ni mu rucika gute ntumbaza yego ko batavuze ngo gasiga kawu kawugimbije kugimbya no kubyiba bisanzwe kawuvunimba yego ariko icyo navuga nuko akenshi na kenshi ndumva ndanabivuza ama resistance per resistance urumva ubudatsimbuka no gutsimbarara ko yukoze comparison ku mitwe y'inyeshyamba n'amareta okay usho amareta leta runaka z'ibihugu usanga ugiye gukompara uburambe n'uburame kuri ibyo byombi yego imitwe y'inyeshyamba byinshi ishobora kurama kurusha system yego ziyobora ibihugu iki cyangwa kiriye no kuvuga ngo hano turafata dufite ingero twifashisha ziteye gutya haye mu Ventura imaze kwa kugira gute kwambuka regime byiri muri Congo yabayeho kuri regime ya Joseph Kabila yego ibaho kuri regime ya Tshisekedi ishwa no kuri regime ya Félix Tshisekedi yego ariko Tshisekedi ariko Kabila nta kiri president yego nicyo gice Tshisekedi ashobora kuzaba atakiri president wenda yego yego nashoboka icyo umutwe w'inyeshyamba utarusha kurama cyangwa kuramba ni igihugu bwacyo yego kuko nawe uri parimi y'ibigize igihugu so rero bacana ndi bugari bango ntandu uri gwana ingoma cyangwa regime no gutegetsi runaka babukomeye kurusha iyo mitwe yego buri powerful bufite amafaranga bufite ubutegetsi hako tunavugisha ukuri ukwije amategeko nshinga nibwo waba urigara y'ubutegetsi nibwo waba afite garanti y'ubutegetsi n'iki byose nta muntu rero ngo ibyo wajya kubitishidikanya ariko iherezo ry'umutwe nk'imitwe nk'iya M23 n'indi bitwe y'inyeshyamba ni yuko iyo binaniranye byose ishobora kugutega iminsi ariko iyo ntiwayitega iminsi n'inyeshyamba nyine uriya watega umuntu iminsi ufite ahakorera yego afite n'igihe azarekurira perezidansi n'ibirango yarahiriyeho n'iki byose inyeshyamba ntizirahira inyeshyamba ntizigira icyo zibazwa buri inyeshyamba nuko zibaho mu buzima bubi ariko na stress zigira ntago ari nyinshi yego zibazwa iki se ngo ibyo kujya byabuze mu gihugu ngo ifaranga ryataye agaciro oya ngo imbunda ngo zabaye nkeya ibyo ntacyo biba bizima barajya kuziwa baziba bagira gute bazibura urumva so ni nayo mpamvu life expectancy uburambe igihe cyo kurama cy'imyeshyamba n'amaguverinoma amareta apfa vuba avuga vuba kurusha inyeshyamba yego kuko zo zimenyereye kubaho nabi ntizifiteho zibarizwa ariko ndazavaho wenda Eliza ntazatorwa cyangwa manda yizarangira cyangwa zana kurwaho n'amakudeta byose birashoboka kitaho hose ku isi cyangwa muri Afurika ni iki zo zigumeho rero icyo shatse kuvuga koza n'urugero ni iki nuko ushobora kutabona muri rupe zawe ngo uzume ngo urebe igihe ngo uvuge ngo umutwe w'inyeshyamba zarangira iki kintu iki cyangwa se ukanabiheraho muri pronostic uvuga uti zirarangiye hasigaye ngerere hasigaye mbarwa nka kuriya biriya byabaye kuri Movento 2012 zikongera zikakuzukana 2022 nyuma y'imyaka 10 cyangwa 9 impamvu yabitana nayivuze haruguru kuba nyine zihambira kandi zikaba zibaho mu mashyamba nk'ari bazoheza ngo sabyinyu buri wohereza abajepe basisekedi ngo bajye kuba muri sabyinyu bamara icyumweru n'imbeho yabo wese uwamubwira ni urangaza ne ofisi igoma uriya mujyi washobora imbaraga n'ibiro bya perezida na guverinoma mu mujyi umeze kuri utaratunganijwe ariko mujya mutekereza mujye kuba muri sabyinyu mu gihe we na goma ari umujyi wa gatatu cyangwa kane muri Congo kuwushyiramo ibiro na perezidansi byasaba nko kubitegura imyaka 20 ngo bategurane abanyakubahwa bazagenda imihanda bazagenderamo komforo zabo none komforo y'inyeshyamba ngo ni muri sabyinyu sasa impamvu rero n'izo nyashyamba zinarama kurusha nayo marete amenyere kubaho nabi nuko zipushinga mu birunga zikajya gutarayo nuzi gutarayo iyo persistance yo kubaho yego urumva wobi ibintu utashobora zigucungira mu bibare bakavuga bati se wundi uriya warigira ibiki ko mu buryo bw'amatora asigaje manda wenda n'imyaka 4 M23 se ko yamaze imyaka 5 ari muri sabyinyo abantu batazi kinari mu myaka ishize buri uzi ko M23 yacunga Tshisekedi iramutse ibonye ikibazo dufate nk'urugero kuko abaye ari we kibazo nanone kuko hari ukuntu
Kongo ita M23 kibazo wenda atari cyo. Yego. Hano kuno M23 ita kisekedi kibazo atari we atari kibazo. Yego. Bose bakitana ba mwana kandi nta kibazo cyundi shingiro. Yego. Kuko na kisekedi atarazi M23 ariyo. Nkuko M23 bona kisekedi adahari. Yego. Vice versa. Navuga ngo rero igitumye mitwenyeshye mbasha kubaho nuko kubarira imyaka. Ikavuga iti it's a matter of time. Nta nino sigaje ntuzayirenza kandi dushobora kuba itandatu. Yego. Wenda bacunga nduzaza ngo bamufatire mu kirere ari mushya cyangwa se aje abumva kuko nacisekedeje ku butegetsi asimbuye Kabila abumva yego bari no muri niyo sacre bamuri ni nyuma onda kazaba yaratengwa ariko umubare bari bagize gute bari barawukoze so nkavuga rero no nkusubiza ikibazo cyo mu buryo buri direct nabanje kugisasira yego nkavuga ngo uretse kwirushya kw'abantu bikigera n'isigeze abantu basa nk'abona niyo mu mitekerereze no kureba igikwiye cy'ingenzi ntabwo waza hari giswahili hari ijambo mu giswahili bita kufyeka yego ntabwo waza ngo ukore maji nkuzimyabuje ufate mu venture ushyire ku kiganza ngo kivuye ngo uyihuhe ivi kwisa ibyo ntabwo bishoboka niba ari mu venture utayihuha ngaho se mbira jambo ni kiye kibunda wazana kigata cica abantu mu venture cyarimo biragoye I don't know if the time of grab is agenda good. Nika no one again a chair, do tangy chigani. You choose an abbey. Grab that simple communication. Quakuwa on abbey. Quakumania struggle. Walk away coronel or Maria Faridese. Uhem Beskujitio. Ukaza Gutin Shumukonering and Zenze. Utazin Mushari Territu. Yak. Utanamanga Korerich. I hunger our Kuranes. Yak. Bamaba him, Kakuquiz. Kumakonte yab. Baftugish is the Gokuifus. Bafite ibifaru bagendamo bafite essence bakoresha ni colonel ni superior none wari mo gusa urimo gukinisha umuntu uyu mu colonel nkawe udahembwa utagize gutera ugiye kumwe ngo barasahura ibyo basahura rushuro sinzibone biki ubwo urimo babizi abantu bavuga byinshi yego navuga ati nabari abantu bamurinda yego nta mwana bari basikara rwanisha ku kwezi ntago bahembwa yego ntabwo mu venture ahemba abasirikare sibyo uko nibyo bahemba muzayibaze biri ngoma yego donc ukuvuga ngo they have nothing to lose yego aba bantu no birangira bagutsinze nuko mihita cyo gomba afite kandi afite cyo kubarwanira uyo none bafite n'umuntu bashyiramo bari finyingamo imbaraga yego wo kubajyana gushakisha poids du président imbaraga zo ku président muri sabyinyi yego niba abantu bashobora kuba mwishyamba yego wo utahashobora utahatuza umwana wawe wo wagiye kuhatuza uribwira ko utarimo no kumushyiramo ibindi bitekerezo byo kurushaho kurakara kurushaho uruzi ko imitwe y'inyeshyamba impamvu igira umujinya iyo uvuye nk'ahantu nka kimba hariya bagatekereza imbaraga bakoresheje bahita bamultiplier bahita bamultiplier kuba bafata n'andi areze nk'ari inshuro 10 yego niho bakura imbaraga ama leta niyo yoro imitwe y'inyeshyamba gute ayimenyereza kuba mwishyamba nyene ikaba polyvalent yo kuba ahantu hose yego ahashoboka n'ahadashoboka yego noneho kandi agakaza umujinya noneho no mwishyamba yaba afitemo nk'akantu k'umutekano akaba arimo akora ama plan nkiri ya imyaka 5 ako itapfiri busa bari abasore bamaze muri sabyinyi yego basakurishije zira sakuza pe bagera kuri kiriya bagezaho none se ukuraho igitekerezo cyo kubashyizemo indi 3 batava barano bara neza mu bwongo barakubye intuza kwikose bazaba bakora kubyo bita siyasa bazaba babwira kubita maduni bababwira bati mwihangane imbuto y'umugishwa ku giti cy'umuru vumiriya vumiriya eh kuko reka nkwereke wakabona yuko amaherezo y'abantu abadahuhitse nibyo navugaga mu biganza twabanjirijeho ariko ubabwiye ngo bave cyumba bakarasa mu kirere yego ntitubishaka nitubyumva none bafuguza single file barigendeye yego banaseka cyane banishye ejo nabonye nabonye ama video wenda ngira ngo nanakubazo gatoya wiri ngoma arimo guhandinga over ashikira
kwinjiza nyine ubutaka bwabo ingabo za East African Regional Force yego ubona ndi guseka yishimye abatebyabwira ati tuvugane mu Lingala ati rizana mote natinaki n'abugurije ntamaringara yabo birabisobanuye iki marshal murare nkiri ya kwigisha nabo kugerekana abantu ko urumwe ndigihugu wa nyawe n'undi kuvugira ati wahari wacu tuvuga gutya tuvuga Lingala gutya bari yanyine ni imitwe inyeshyamba inyeshyamba bajya kumera nk'abantu bateka mutwe inka besikoro urumva bababaye kuko ntago bavuye hari abishimye yego barebaga itawuni isite urumva hakurya yabo babona ikibazo cy'indege bareba yego buriya no buriya ni hypocrisy ntabwo inyeshyamba ishobora kurira mu maso kubogoza ngo ubone ko yababaye ariko byukuri tutabeshyanye as human being bendi ya majinyana itumenyesha muri nzi perezida kurusha nabo batese bibera muri mayoneze bati turahasize ariko muzamenya abo turi bo buriya babimenya bongeye gukozanyaho yego bagaruka badaseka kuri iyi yego kuvugisha Lingala umunyangora kuri wiri ngoma umunyangora se ni nko kubabwira buriya ni nko kora busi ni nko kora busi Lingala yo kuvuga uti aho muri hose mujye mumenya yuko nyine mutwibuke ko turi abantu numugire muri ubwo bwami bwagoma buriya kora bushone ni ikintu kiri mu moko menshi buriya barakoze mu ntoki ni igihango biriya yego iyo gusekeye kuriya ushobora kuzabona nko muri commande yo kujya kuri imbure mu Ventura uwo mubyemeza afata dam bitekereza yo tanga kubera yashusha ari mu maso ya wa muntu wasekaga agatanga ibitekerezo bitari nk'ibyo nkeka ko no mumbone yuriya mu colonel n'umu colonel mu general w'umurango mu mboneye abona bawiri ngoma yabonye batandukanye nabo bamuherereje aje kugwana nabo oya ashobora ko rewa yakekaga bari bashyigikira kwa kuri ubutasi byose bababizi ariko unarebye ikintu zino ngabo za mu Ventura ejo zari zambaye na munition equipment mazari zifite zarotaga za Kenya noneho nibwo naje kubibona bafite equipment ku muntu uzi kurebesha amaso yego urebye nk'ikoranabuhanga bakoresha mu itumanaho n'ibyumbo byabo bimeze nka zikoreshwa n'ingabo za Israel n'ibindi bihugu bikomeye ku isi ubona ko bafite ibikoresho bikomeye pe ibyo by'ibikoresho narayibonye na za mashini gani bafite zikiri nshyashya n'iki byose in fact n'ukuntu bari banambaye bari na smart cyane bari na smart ugiye kugereranya n'abandi bari bambaye neza by'ukuri ariko wabona ko bafite uburyo bari smart ku buryo butabuza buri wese kubibazaho no kuvuga ati bano bantu ntabwo boroshye ibyo rero bya wiri ngoma no kudagaragaza yuko nta wasiwasi afite wabonye n'ibiganiro Colonel Nzenze yagiye atanga kuri TV5 twagiye tubireba no kuri ijwi rya Amerika ubona ko bo basa n'abaharaniraga ko mu bisobanuro warumbajije hatagira umuntu wibwira ko psychological ari nk'abasazi yego urumva nina bw'umunyamakuru nduva ari Oster Marivika wa VOA yabajije Nzenze akamubaza ati murasubira inyuma ryara amubwira ngo mumanuka mutashye murahura n'ingabo zanjye zizamuka ziri kuri single file urumva bisa nk'aho abanyamakuru batawe babyize ati abantu basiga ahantu nkarebo mujye meze kuri amukabusiga ibyanyu gure muri tayari urumva ariko ijya abasivile n'abasirikare ntabwo batekereza kimwe so nkavuga ngo rero iriya scenario niyo baba biyerekana nk'abatababaye kandi bashira yego urumva ku mutima bashira kuko isubira nyuma reba utekereza ngo abuzi gusubiza inyuma zavuga ati tukomeze urumva bujya n'impaka zibazanare muri wizidoro hari abara bavuga ati tuhave turwane icy'amaso ariko nyine kuko igisirikare ntabwo ari ibintu byo guhana ibitekerezo ntabwo ari akagoroba k'ababyeyi cyangwa se iki n'iki ntabwo ari umuganda n'inama oya ni oda ni oda niba ari inyuma ni inyuma niba ari imbere ni imbere so nkavuga ngo rero cyari nko kwerekana yuko bishimye urumva kandi ne time uwambe wanarwa sanga wenda ntibishimye cyangwa se no kuba banashimishwa n'ibyo bakoze bavuga bati hano tuhakuye ibitego ABC twabivuze mu biganiro wenda byo bumvise batumvaga sibyo yego hari ubwo ingabo za Kenya zazanye ziri aggressive tuzarinda goma tuzagira gute ntawe uzabakoraho urumva bakabona ko hari baje mu muriro w'unyeshyamba ariko ubuno no zarabatumiye baraseka donc hari wimbaza na Ventura gusa mbaza nabo banya Kenya bako bamwenyuraga yego bakeka fire babona ibintu bitari fire yego na fire desi cyo bari maranye iminsi ivuga ati igomba bari dutsindaho muri zimara z'umwaka buri umwe wese ari ari free yego na Ventura ariko tuyigarutse ivuga ati nta wamenya wabona n'iyi kibumba bashatse kuyisubiza nanone muri bonane cyangwa muri noheri ngo bashimisha abakongomani bati
na ibya byarangiye niba cha kubanya Kenya tuzahondagurana yego ariko ubwo none ntabuza cha kubanya Kenya natwe ndumvise kubanya Kenya tuzye kugurana na ntuze na FARDC nubwo hose harimo akaruhuko ku muntu wari wese rero nk'umuntu utari inyamaswa ntago byamuza kumwenyura ariko rero ibitwenge ari indirimbo y'abakongomani bita ngo nesurire de vandere uzarebe kuri YouTube ni indirimbo ya groupe Wenge Muzika serere kuture de vandere rero ni kano gatwenge umuntu wese gucuruza avanga ngo karibu yego nese harimo yaba rira yaba ni rero ni iyo nseko nyine y'umucuruzi urumva kugira ngo mugurire yaba baba yaba atababaye aragomba gukaribishe kuko yajeje gushaka ibyo akeneye kugira ngo ubere umukiriya bariya rero bari nk'abakiriya y'Aventure ibakorera surire de vandere yego surire y'inyeshyamba yego irabaseka nyine irabasekera abakora muntu aki ati tuvuge n'iringara ariko buriyengeshyamba n'abahatari bafite ibintu bashaka ubutumwa bashaka gutanga yego murabona turabanyarwanda umunya turabanyarwanda ko tuvuga n'iringara ko tugira gute kuko izi ntambara zo hagati y'u Rwanda nk'ibyatsi birwana nk'inzovu zirwana ibyatsi bikabigenderaho wewe rero Ventura nayo ibisa nk'aho hari nk'ibyatsi kuri izo nzovu bagomba gupruva ko ari abakongomani at all cost haba binyuze mu rurimi haba binyuze mu gushakinga hand haba binyuze mu guseka haba binyuze mu bimenyetso ubona ko baza banambaye uniform wasanga zitarize zikoreshwa na Congo ariko bagashyira ibirango byabo bavuga ati ibyo mukora byose itunu twose wambaye yogerageza niba nubwo inkweto n'ipantaro bitagire hagiye ingofero ya Congo yego niba ni inkweto n'ipantaro nabyo ni nige kikushate bikirango cya Congo yego icyo kintu cyo Congo bagomba kugipruva bakacyerekana rero kuko byagenda kose kugira ngo nyine babashe kugira ababumva cyane ko none bari bageze muri rwabonye itangaza makuru rya leta n'irya goma n'iryigenga yego bifotozanya amaselfie n'iki byose buriya no butumwa batanga kuko uriya wifotoze n'amakuru batanze wayivuga nabo wajya ko wayivuze iyo bageze igoma buriya rero barabazanya aho abantu mwababonyuzanye ishyamba imiryango yabo iyi twababonye mwanifotoje se dore ifoto noneho n'abantu baraseka bameze neza n'abantu barabyibushye barasa neza barakara barahumura akongo bando nako bajya bambara na ujye ubona General Makenga niwe uhora wambaye zaho mu ijosi urumva igomba kubirimo mukambaye ikirombe ikirombe mu magambo ahinnye rero n'icyo ngicyo umuntu yavuga haba harimo hypocrisy na diplomacy na politique no kwerekana ko atari inyeshyamba uhakana icyo bakwita yego kugira ngo ugihakanishe kumukora mu ntoki no kumubwira iryo ringarana kwita umunyarwanda ukabihakanisha iryo ringa ukarisukumamo byose kugira ngo bisukumamo byose bika burimo akazi kuriramo ibye yego eh okay ati mumbone yawe ati kubegeza hirya cyane babashyira muri za sabyinyo batuma bakamirika cyane kuruta abandi urongera ati guverinoma ishobora kurangira ariko inyeshyamba nago iyo yarangira zarangira ariko si bivuze kubaho biragoye cyane ko inyeshyamba zarangira ariko ntago mumbone yawe umwanzuro w'ikibazo cya M23 ndetse na Congo wigeze mukubwira uko ubibona Congo muri rusange kuko urumvane nafashe regime ya Tshisekedi yego sha reka nkubwire pe ngiye nimbivuga gutya ndabivuga zima on opinion yego ukurikije ideology Congo irimo kugenda ibiba mu bakongomani yo kwangisha abantu abavuga ikinyarwanda ariko yikabikoresha ibyitwa Rwanda yego ukabona abasirikare nk'abariya batreninzwe kito naho president Tshisekedi aherutse baririmba tuko beta Rwanda tukafanya nini ibintu nk'ibyo ngibyo iriya mbuto barimo kubiba ni mbuto mbi cyane impamvu uvuga ko ari mbuto mbi cyane nuko bereke nuko igaragaza ko kugira ngo ngero yirandure noneho umusirikare wa Congo abe yazakora ivanga no M23 nubundi bwe kwicana byazagorana biriya bintu Congo ikora mu kubiba abaturage n'abasirikare ni bibi cyane ikoresha politike yagombye gukoresha politike y'umusirikare w'igihugu na souveraineté y'igihugu n'ibintu nk'ibyo ngibyo ariko nige ku bantu ngo ibaceho umurongo igire gute ibintu nk'ibyo ngibyo byandi bibi cyane ko ntabwo nkeka ko abasirikare babyigisha gusa wasanga no mu mashuri byo barimo kwigisha wasanga no mu makiriziya twarabibonye byo barimo kwigisha kandi buri ababyigisha abantu bagira ngo nibazi ko nubundi gutegetsi mushobora kujya gutandukanya n'ibwo Tshisekedi kubirandura bizabagura nuko bavuga ntabwo byagura Tshisekedi gusa ibyo barimo kwiba uyu munsi by'inzangano nubundi gutegetse buzajyo bizabera umusaraba sinjyamo impamvu abanyapolitiki badategereza icyo ngicyo ngo yekure kuri regime y'imyaka 10 cyangwa 8
azateje ku butegetsi natorwa kabiri anatekereza urwanda nyuma ye muri muri rida egudu rida agombye gutekereza nyuma ye hazakurikiraho iki uyu muntu wavuye iwabaje mu gisagaje kurwana no rwanda tutari mu ntambara kuzamukura mu rwanda bizafata imyaka ingahe bishobora no gufata igihe cyose cyo kubaho yego so noneho nkavuga iki rero nkavuga ngo nubundi buriya CNDP yes ni CNDP ijya kongera ku M23 ijya kubura intwaro ntago abantu bakunze kugaruka ku mbarutso M23 ijya kubura intwaro 2012 buriya igihe habaga amasezerano nyine ya General Ntaganda na Congo na Kabila mu gihe cya CNDP nkunda aramaze gufatwa mu Rwanda bivuga ko hari programme iba muri Congo yo kuvanga abasirikare bamwe bita brassage babyita amazina bashatse bashaka kwinjiza bari mu mitwe y'inyeshyamba mu gisirikare hari ikigo cya gisirikare ntekereza ko ntibeshye ikigo bita Kamina bagiye guhurizamo abasirikare ba M23 bagiye kubahurizamo rero ngo igihe kimwe nyine bisanga bagenze batangiye kubica yego muri yo kampu n'ubu muri yo kampu bahita batoroka ba makenga ba Ntaganda nyine batarasubiranamo bano ba ofisiye benshi wena bari barajyanwe n'ubundi kuvanga yego sasa ubwo giye mpita ntekereza irindi vanga ryaza ryabagisumbuye cyo wakangiwe hariya yasubira Kamina biragoye abantu ntibashobora kutabyumva kuri ya opinion yanjye mbanje no kuyisegura no kuyisasira nuko bigaragara ko noneho kuva ibintu byaragiye ni rudubi kongera kwizerana kwa abantu bari muri bisirikare byombi kandi nta gisirikare kizatsemba ikindi bizagora kuvanga kundi kandi utafata abantu basore bose none ngo bademobilize uko biboneye kose kuko ntibakakubeshya babaye abasirikare yego iherezo ya M23 rero ni mu buryo bubiri eza gutsinzwa na leta mpaka bano bantu nubwo batabivuga babonye ahantu batura bakigenga kandi ari abasirikare bigafata imyaka myinshi ariko bizashoboka icyo kitabaho bakabamo ibintu bitatu bakabamo nk'umutwe w'inyeshyamba uzerera nk'iriya yindi zerera ubwo baba batsinzwe bibi cyane bataba umutwe w'inyeshyamba ikindi cyashoboka ni iki ikindi cyashoboka ni ugukora amakosa nk'ayabaye bagashuka bakongera kujya kuvanga bakabica bakabamara uruhongohongo nyine bakajya babajyana nka Kamina n'ahandi nk'uko batubona noneho twarakize tugiye kuvanga n'abasirikare bakajya bari ufite imbaraga muri bo bamukuramo ufite imbaraga ari bamujoboramo gutyo kandi ubwo bikongera bikora sayiko bikongera bikigarura ari ikindi kibazo abatorotse bakongera bagakora undi mutwe w'M23 yego ariko uko icyo navuga cyo incompatibility ukudapfa kwivanga ngo bikunde noneho binabaturutseho uko barakanzwe nkanswe mbere bagenda bababwiraga bakemera kuragaragara mu maso y'abantu muri bwa burambe bw'umutwe w'inyeshyamba bashobora kuzafata agace kamwe bakakagenzura bakajya bagatsimburwamo bakongera bagatsimbura leta z'isi zazabirambirwa na komite internationale zazabirambirwa bakabagenera ahantu habo gutura no kuba nk'uko twabibonye muri za Sudani y'epfo n'iki ibintu nk'ibyo ngibyo kuko buri gihugu kirimo kwigira ibi ngibi ariko hari igihe abademokarate muri Amerika bazajya barambirwa hazi umurepubulikani ase nk'ubyumva hari igihe umuperezida w'umufaransa ibihugu by'ibihangange azajya aza akabyumva urumva undi akaza atabyumva hari igihe bano abaperezida bo muri Uganda abaperezida b'u Rwanda abaperezida ba Uhuru Kenyatta bavuyeho ba Jviriyamu Ruto kuko bakikwete babisize bazajya baza babyumva nk'amateka bakazageza aho bakarambirwa bakavuga bati ubanza iki kibazo tukigira gito kandi gishobora gukemuka gutya so bivuze ngo rero M23 hari umuti ushobora kunywa usharira ari kuvura oya uyiyangamiza uyangiza ikaba yasenyuka nibyo nakubwiye bakamera nk'impehe ariko icyo waha amajwi menshi ni icy'uko kuba impehe ntabwo byoroshye bafite ikintu kimeze nk'imibare ushobora kuzabona nabo bakomeje kwitsitsa kuri ka kantu kihambiriye ku muhoro bakavuga bati ariko uko byagenda kose kugira ngo kubw'inyungu z'amahoro nituze kuko twakoresheje guharasinga bene wabo biranga ahubwo ibyo harasimenti yabo bita bene wabo ikaba ariho M23 kuri ingabo n'ibikoresho n'iki bati muzatubohoza ryari bakaba batatse no muri manyema nayo ikaba irahageze cyangwa se icyo ntavuze cyangwa nakivuze M23 ikavamo ikarwana mu buryo bwa gorira ikagira persistance yo kwicara amatsinda matoya
arwanira ahantu henshi ukazaza ngari mu Ventura South Kivu mu Ventura North Kivu mu Ventura Beni mu Ventura Ituri Ituri niki niki byose bagira amahirwe gakomeza kugira discipline nyo bafite bagira ibyago bakayitakaza ukabira nkuko mu mayima nyatura mayima yakutumba mayima yigisigireke gutyo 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 ariko ntekereza yuko bitoroshye anytime kimwe nuko ibyo ndimo kuvuga k'icyo bashobora kugihabwa cyahantu ho kwinyagamburira hafa bashobora no kuhihana bo yego eh ntekereza ko ni ibintu byinshi navuze njya nkeka ko Ventura giza ko ndi manifesto n'indi kayi dushije tarifite kuko izayimaze kwirukanwa mu byambere leta ivuze ite nta mishyirano namwe zero na ya brassage twabajyana na kamina nubwo mwahiciwe bamwe nayo ntago tukiyemera noneho ibintu leta igenda ishiramo ikaramu bikagenda biha MV turi kiri cyo gutekereza yego ikabimotive eh niba tutabaye brassage mu bandi n'amapeti yacu niki dukore iki tujye kwacu niba tudashobora kugira gutya tugire gutya niba tudashobora guhabwa imbabazi mu cyo bita ministry mu bishyirano twatwagiranye dukore iki tujye hacu dehege tadufata twikorera ubwirinzi ubwo niko rero MV tuzagenda izabyara ahantu hayo atari nabyo yatekerezaga mbere ariko ibaye ibaye force kubikora gutyo kugira ngo barinde abofisiye babo barinde abapolitisiye babo ikintu kizagorana gusa nuko bizagora kugira ngo MV23 igere ku ntego yo gucyura impunzi kuko icyo gihe biba bigoye gucyura impunzi tripartite itajemo runita byemeje ihagarariwe na HCR cyangwa ibihugu byazakiriye buriya MV23 nubwo yagira umutekano rutwa Israel n'ibindi bihugu tubihanganye nta gihugu cyaye impunzi kuko si igihugu ntabwo urumva ko byabikemuye ikibazo kuko yakomeza ikabaho gusa umusoro ugize akabaraga akipenyeza agaca gisoro akagerayo amubyeyi ugifite gukanyakanya akipenyeza mukazasanga basubiye iwabo kuko abayahudi basubiye iwabo bucece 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 ariko ntabwo inkambi z'impunzi zose zasenyuka haba hari abakecuru abasaza abantu bakeneye kugenda mu byubahiro byabo bafite dokima zizwi n'iki ntekereza ko bitoroshye ko ibihugu byavuga biti kuko byaza abagwa zampunzi ngo zagiye impunzi mwari mufite zagiye kigeme yagiye hari bugande bagiye baratashye tutabizi kereka bigenze gutyo ariko ntabwo byoroshye ko impunzi zataha ibintu ngo bitabizi so urumva ko MV23 yabigeze kubaho yitegeka ariko igasigana ka gahinda ko kudacyura ababyeyi kuko itabifitiye ubushobozi so ibyo byose rero bigaragaza ko ari nk'ibishoboka yeza agahindura amazi divayi urumva Kongo bakumvikana MV23 aho yakunguka leta ya Kongo ikunguka abantu bagataha byemewe na leta yose niyo mpamvu ujya mu ntambara nta mutuvamo uva muguye yego nyemerera amashuri dusoreze kuri iki ngiki n'ubundi hari abenegihugu cyangwa se abaturage b'abanyekongo bari ku butaka bwo kuvuga ururimi rw'ikinyarwanda bakorerwa igicorobozo kenshi ndetse binavuga yuko bashobora kuba barimo barategurirwa jenoside n'abatutsi amaherezo yabo bo ntayahe mu mbone yabo umusesenguzi amaherezo yaho burya umwana wanzwe ni wukura ari ikintu kigeze kuba mu Burundi ku bantu bahungiye mu Burundi cyari nko ku cyari nka segregation nko kurobanura abantu cyakorewe abanyarwanda yego ngo cyavugagwa ko gufata umwana w'umunyarwanda akatsinda amasomo atsindira amanota menshi ariko umuntu ndagatsindira makeye hari ibintu bikorerwa abantu ariko bikaba byabakuramo nk'itanura nko kuba gushyira mu itanura kugira ngo uzaba bazavemo bari nk'itafari rihiye urumva pe nubwo ntabikoze ubushakashatsi ariko ugiye no kureba n'abantu bagiye baba opprimé nk'aho Burundi n'ahandi abanyarwanda bari barahungiye byabateraga ishyari n'ishyaka ryo kuzaba abandi bantu wa wundi ubifuriza ikibi barenze batari byo ndatekereza ko urabona abantu ba professeur Romain Murenzi aba n'abantu babyirukiye Burundi reba umugabo mukuru w'ingabo z'u Rwanda urumva General Kazura reba abandi badugende abaturutse Uganda abaturutse Canada abaturutse hose urumva bigaragara ko uko kuko ngabanyarwanda barwanye muri Uganda hari gihe nk'abakomanda babagande ngo babwira ngo umunyarwanda bila lungu hayende mu gihe muri ku rugamba mu Rwanda murafashe igihugu cyabo ngo kibohore ubote urumva ariko nyine yaba ari nka unity yowe no muganda cyangwa n'umuntu wabo bibugande kuko ntabwo abanyarwanda barwanaga mu Uganda muri naraye
biyoboranaga hagati yabo babaga matsinda abandi babagande bakavanga ariko urumva akamurobanura akabazi ngo uri umunyarwanda ngo ndabizi ngo ndodusize ikibano ngo ntabwo uri busonge mbere nk'abandi ariko ibyo ngibyo byakubiyemo abakomanda beza ako kantu k'umujinya nibyo by'urundi natangaga urugero abantu ba professeur barume murenzi bandi ndi babanyabwenge babahanga za Kongora na professeur Karangwa bakuriyeyo ba professeur Bwigamba barinda bakuriyeyo n'iki n'iki byose amatoteza abantu bagiye bakorerwa ashobora kubatera akanyabugabo batajyaga bagira which means ushobora kubona Venturi muri rwandira abantu bo muri rucu na masisi abo bakwirwanaho epfire bagikanyakanya ariko bikazatera umujinya n'uri kinshasa bikazatera umujinya n'uri muri turi akabona ikindi n'imitwe myinshi yabavuga ikinyarwanda baba barokotse ubwo bwicanyi bwa iyo genocide bakorerwa bakishyira makanyabugabo bakikora amatsinda matoya azatuma batishwa nk'intama noneho Kongo ikabaze ngo rigiye kubarangiza kumbe muri kwa kubarangiza ubwo niho bagiye kubuyigaranzura icyo ni ikintu gishoboka ikindi navuga nuko bano bantu baba kuvanguza ica abantu ubisa amazina ngo n'abanyarwanda ngo n'abatutsi ngo niki abandi bakavangwa n'abantu minority ngo niki ibintu nk'ibyo ngibyo tubona community ziri za minoritaire ku isi zitandukanye abarohinja ugiye bumva biri benshi bavugwa ku isi bibaye ari byo rero ari cyo kintu umuntu agendeyeho na za Syria ushobora kwisanga icyo wita k'abantu ari banyamuke bakwigaranzuye nanone kubera ko ntago watsemba abantu ngo bishobore kandi abantu bafite ubwenge batekereza none ntibira mambo wahise igeze uyu munsi ushobora kwita abantu banyamuke bafite nabo witanye mwinshi babumva bumva n'igitekerezo cyabo yego urumva ukeka se akamakuru twumva amasesengura twumva n'iki n'abantu bumva impamvu bumva turi rwandira n'abakongomane oya icyo gihe wisanga nk'uko iyi mitwe ujya ubona ujya ubona uretse ko narimo kwamaza imitwe y'iterabwoba ukumva ngo muri Mozambique bahasanze abatanzania basanga abanyarwanda muri ya mitwe kugeza mu maresha babo muri Boko Haram ngo hari abantu bava mu bindi bihugu bakaza kurwa kubarwanira ko bumvise ideoloji yabo bino bintu bikorerwa bene abantu babakoreje genocide bishobora gutuma hari abandi moko naye abakongomani bwite genze umukongomani wita Ludovic Karenga nzakureka twita ziwe wiri guburanira abakongomani kandi bamaze tse w'umunyarwanda ati nta nicyo byo mbiziho ariko sishobora kubyemera afite wenje ikomeye cyane we nta nabihisha abakinsha sabaye hose afite wenje ivuga uko ubuvugizi byo gusa ngo so bire rero birangira bigenze gute birangira kandi abantu batumvaga iki igitekerezo cy'aba bantu bakacyumvishwa no kubona batotezwa kuko abo bitwa batutsi batwikwa baribwa cannibalism bagira bate bafite abantu biganye muri za kaminuza yego ari inshuti bafite abandi bantu baba intellectuels bamaze kujijuka yego bari civilized bari moderate urumva abo rero bose no baza bakiyunga kuri abantu bita banyamuke ushaka gutsemba bagakora ikintu kimeze nka synergy y'imbaraga bakagukubita witwaga nguri mwinshi ngo niki bakakurangiza bishobora kurangira sinavuga wenda ngo bazigarurira Kongo ariko at the time uzabona abo bantu bakora baroprime bazengerezwa bashatse ahantu ngaruka ku gihe cy'M23 ambazaga ko kwinyagamburira bashyireho n'uburyo bwabo bwo kwirinda kandi bibyare ikisa n'inyungu batari banasanganywe kubera ko yabivuye mu muruho n'imihangayiko bahangayizwe na buryo ko ngubwo yabumva ikabakira nk'abaturage bayo ikibazo ntago icyo cyakabaye ikibazo nta kuko icyo ngicyo cyagombye kutaba doleance cyangombye kutaba ubusabe byagombye kubishingiro n'ihame ry'itegeko shinga buryo iyo umuntu asaba ikintu kiri ihame nabwo ntago biba ari byo yego gusa kuko urumva niko umuntu yavuga ngo turasaba kuba abakongomani ngo mutwemere kandi hari amoko abanyarwanda abavuga ikinyarwanda muri Kongo bakiriye yego bo hari amoko biyakiriye ku misozi yabo agahindukira akaba ari babasaba bashaka ngo babasabe nk'abanyamurenge cyane cyane yego kuko Kongo buri kibazo cyo bavuga ikinyarwanda ni bice bitatu hari abagiye mu myaka nka 100 yego hari abagiye bajyanwe n'abakoroni yego hari abagiye vuba muri 59 nabagiye vuba 94 ariko abo bo biganjemo abefidele n'abandi nkabo ngabo yego ariko urumva ko harimo ikiciro nk'abanyamurenge bagiye bakira andi moko ku misozi yabo so no kuvuga iki rero iyo ugiye gusaba ikintu itegeko nshinga ryo bari kwemerera urumva wakatiwe umupaka umuntu agusaba iki n'iki ntago biva mu bundi yego ntago byavamo yego bararwana icyo gihe yego so reka ngushimire Mashari ku mwanya utoroshye cyangwa se tena mutoye gusesenguza iby'umwariko byari by'ingenzi kugira ngo twumve opinion zawe ku biri kuvuga cyangwa se ku biriho n'ubundi muri Kongo by'umwariko cyane cyane by'umwariko kuri M23 ndetse n'ingingo twagiye tuvuga naho kuri fake news twaganiriyeho yego iherezo ya M23 ese abanyarwanda bavuga ikinyarwanda muri Kongo batsita abatutsi bahigwa bazashira bazarangira bizagenda gute
ibyo byose byo twagiye tureba muri iki kiganiro kandi opinion zacu dutanga ntabwo ari hame yego umuntu wese afite uko ayumva ibintu nawe ashaka gutanga itekerezo twamuhaka kugeza kuri kamera tukamuha umwanya akatwunganira cyangwa se akaba yavuga ati ibisuku bimeze uko bigenda cyose biremewe yego hari none abonye utanga igitekerezo avuga ko avuga ati kibumba ameze ukuntu nuko mashari atarukanye nkuko wavugaga ni nabyiza cyane ibitekerezo bikenewe cyane nuko abavuze ko navuze nyamwe vitrine zafata goma none gitari yifashe so ni ibitekerezo n'ubundi bese agomba gutanga ibyerekana nshimire namwe twabanye by'umwariko mwari mukurikiye ikiganiro gye nitwaje nishimye imana mu muryango tv ni kumwera mashari urakoze cyane mugire ibihe byiza Muraho, waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ubukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje. Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 50 46. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga gasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab vodka ya Moab Moab Mirano ina jiteri imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato ibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza kubagore batwite ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi nyarubuga mu kwenga gasembuye tukabigezweho na New Hope wari nayituzanira n'izindi produits zatunyize za Moab byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemire imbere yo kwanda magi no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda telefone ni 0787 31 74 22. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi? New Travel igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cyabona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House muri etaje ya gatatu cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0783 35 38. Urambe muri siporo itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda. Ba umwe muri bo 40 bet tsindira amamiliyoni aka kanya.